Ubuzima bwacu ni impano ndetse n'ingabire twahawe ku buntu. Si ibyo gusa kandi ni umurage wagenewe buri wese kugira ngo awukoreshe ibikwiriye. Ariko nyamara nubwo abantu bitiranya ibintu, ubuzima si ukuba umuntu ahagaze cyangwa ashobora gukora ibintu runaka kubera ko anyeganyiza ibice by'umubiri we, ahubwo ubuzima ni uburyo umuntu akoresha nyine ubwo bubasha afite noneho akagira ibyo akora. Burya hari n'abariho batariho. Rimwe wumva bavuga bati uriya yapfuye ahagaze, abandi bati yewe uriya ni nyakwigendera. Ese ko babibwira umuntu uriho babiterwa n'iki? Mu buzima habamo byinshi: kuvuka, kurerwa, gukura, gukora ibikorwa mu gihe umuntu amaze kugira ubwenge ndetse bikanarangira apfuye. Ibi byose nibyo twita ubuzima. Bityo rero ubuzima ni nk'inzozi. Kwibeshya no kumenya ukuri, urukundo ndetse n'urwango byose bishyingurwa ahantu nyuma y'igihe kirekire, bigashyirwa ahantu mu ibanga, bigatuza kandi nyuma bikazibagirana burundu. Dukora iki? Twagakwiye gukora iki? Tugomba gukora iki? Nyamara hari n'abitwaza urukundo ngo barimo gushaka ubuzima. Ni ukubera iki? Umusaza Arikimu Makabe yarakomeje arambwira ati Lucas, ibyo kumara kubitekerezaho bihagije byampaye imbaraga zo gukomeza umutima nkihangana kugeza abaganga basohotse, nuko mfunga umwuka nk'umugabo uhamye nkomeza gukikira umutima wanjye ndawusigasira. Ibyo kuba ntari kumwe na Adurice ngo awusigasire mera nk'ubyirengagije, ako kanya nagiye kubona mbona urugi rw'icyumba abaganga na sekireteri barimo rurafungutse. Urugi rukimara gufunguka ngo mbona muganga Betty asohokanye n'abandi baganga, mpita mpaguruka aho nari nicaye, mpita mbasatira. Birumvikana nk'umuntu wari utegereje kumva inkuru induhura umutima cyangwa igatuma ushengurwa nkiheba, nagombaga guhaguruka nkayibwirwa nshinze ibirenge hasi, ngakandagira ngahamya ndetse nkayumva nshize amanga niteguye kwakira byose ntabasha guhindura. Kumara guhaguruka nkabasatira nahise mbabaza nti nizere ko kuba mwatinze mutatinze ku busa. Munzaniye inkuru nziza itankura umutima kuko ntifuza gusubira mu gahinda nahozemo ntegerezanyije amatsiko n'amashyushyu menshi avanze n'impungenge. Umuganga yahise ambwira ati mwihangane Chairman, rwose humura umukozi wawe twamwitayeho bishoboka tumuvura mu bushobozi bwacu, nubwo bigoye cyane ariko hari icyizere ko ashobora kugira amahirwe akaza gukira. Ndamusubiza nti mu bushobozi bwanyu mubona ko aza kumera neza munyemerere mfate umwanya mbashimire kuko mwitanze gukoresha imbaraga nyinshi mugarura sekireteri wendaga gutwarwa n'urupfu. Muganga ahita ambwira ati murakoze cyane Chairman, gusa ntabwo byari ngombwa kudushimira kuko tubikora nk'inshingano zacu tugomba kuzuza tukazishyira mu bikorwa, kuko kwita ku barwayi ari cyo tubereye hano. Ahubwo mwinjire murebe uko ameze ubundi mwitahire, tuzajya tubagezaho amakuru y'uko ameze. Lucas, umuganga byagaragara ko ari ubakuriye. Akimara kuvuga gutyo nahise ninjira, Betty arankurikira. Mu kugeramo nakubiswe n'inkuba nyuma yo gusanga sekireteri anaganitse hejuru y'amaguru n'amaboko bayambitse ibyuma biyazengurutse nayo bayamanitse. Isura ye ntiyagaragaraga kubera ibipfuko bari bamuzengurukije, isura yose ubona ko ari no muri koma. Noneho imigozi n'amaserumu byari bimuzengurutse narabibonye, agahinda karangota, kwiheba biza binsanga, kwakira ibyo mbona birandenga kuko uburyo sekireteri yari amanitse arimo kunagana hejuru nk'ihene baziritse ku biti bibiri bagiye kuyibaga. Ibyo narabyitegereje numva umusatsi umeze nk'umvuyeho, ibintu birakomera ku buryo nabaye nk'uhungabanye. Muganga Betty yakomeje kumva iruhande ngo ndatsikira kuko yabonaga ko nagowe n'ibyo mbona. Nakomeje kwitegereza sekireteri nabona uburyo ameze n'ibyuma abaganga bamwujujeho, ngira ngo ndimo kureba amashusho asanzwe kuko ntiyumvishaga ibyo nabonaga, ahubwo natekereje ko n'amaso yanjye afite ikibazo.
akaba abona ibitagaragara. Nyuma y'umwanya nitegereza sekiriteri wari mu bihe bikomeye, nagiye kumva numva muganga Betty aravuze ati chairman mukomere cyane, buriya umugabo nyawuhamye yihanganira byose, naho uyu sekireteri niwe wizize kuko abamubonye hananuka bemeza ko nta wamusunitse, bivuze ko yashakaga kwiyahura. Rwose ndabibona ko amarira yawe atemba ajya mu nda, kandi birumvikana ntabwo nakubwira ngo wizize, ntaririrwa, ariko ihangana ukomeze umutima kuko hari icyizere ko ashobora kurokoka urupfu, nubwo yenda ashobora gukuramo ubumuga kuko hari ingingo z'umubiri zimwe na zimwe ashobora kubura, kuko amaboko n'amaguru byose byavunaguritse cyane mu buryo bukomeye. Muganga Betty nahise mubwira nti mu by'ukuri ibyo mbona ntabwo ndimo kubyemera neza, ubanza ari amaso yanjye yuzuye ibihu by'intimba bituma areba nabi, naho ibyo kuba yashatse kwiyahura n'iza ngaruka z'icyaha cy'ubugambanyi, nk'uko Yuda yamaze kugambanira Yezu umutima ukamucira urubanza agahita yiyahura atanariye ku biceri 30 by'amadenari yari yagurishijemo Yezu. Buriya gukora icyaha biroroha, ariko ingaruka zacyo ntizitinda kuza, kandi iyo zije zisa zifite uburemere n'ingufu zisumbye kuri z'umuntu yakoresheje akora icyaha. Ariyo mpamvu ingaruka zajeho ashaka aho azihungira akahabura, akisanga nta bundi buhungiro uretse urupfu, agahitamo kwiyahura, nubwo ahubwo aribwo aba yongereye ibibazo. Bityo ibyo sekireteri yakoze nibyo byamuteye kwiyanga, agahitamo kuva ku isi. Ariko ibyo kuvuga ngo uyishe ntabwo aririrwa nabyo, ntabwo byapfa gushoboka kuko aba agiye agikenewe. Naho ibi byabaye kuri sekireteri ni bya bindi byo kutamenya umwanzi, agatamba umubiri we, akaba yarakoze ikosa ryo gushaka kurundarunda byinshi, bya bindi byo kutamenya icyo iminsi ihatse. Abamushukishaga kumurundarundira babonye bageze ku cyo bashaka barandurura, asigara iheruheru yisanga yisamye yasandaye, kubwo kunanirwa kurebana n'uwo yagambaniye. Aho guca bugufi ngo asabe imbabazi, akora amahitamo mabi yo kwiyahura, agapfana ubuhemu n'icyaha. Gusa nanone ntabwo twajyayo ngo tumucire urubanza, kuko kuba anagana hano nk'imyenda yanitswe ku mugozi ni ibyanditswe kuva isi yaremwa birimo gusohora, ahubwo aka kanya akaba ako gushima Imana kuba atahise apfa. Naho ibyo kuba yabura amaguru n'amaboko ntabwo byatubabaza cyane, kuko baravuga ngo akamuga karuta agaturo, kandi kuba Imana itahise imutwara ni ukugira ngo azabere isomo bazajya bamubona, kuko bazajya bahita bamenya impamvu yabaye uko bazaba bamubona. Umuganga Betty yahise ambwira ati chairman, ibyo muvuze ni ukuri kw'impamo. Ikindi tugomba kuzirikana ni uko atari we wa mbere n'uwa nyuma biraba bibayeho, bityo reka dutegereze imbaraga z'abaganga bahabwa n'ububasha bw'Imana icyo zizakora, kandi twitegure kuzakiriza amaboko yombi n'umutima ukomeye kandi wihangana ibizavamo, kuko ntacyo tuzaba twabihinduraho. Ndamusubiza nti nubwo umutima wanjye uremerewe kubw'ibyo mbona, nkaba ntarabyakira neza, ariko ntibyatuma ngenda mpunga, ahubwo nk'umuntu nyamuntu ngomba kwikomeza nkishyiramo imbaraga, nkamwegera nkamuba hafi, ntagendeye ko ari umukozi w'abamakabe, ahubwo nkabikora kuko ari umuntu wavutse nkanjye. Umusaza Arikimumakabe yarakomeje arambwira ati Lucas, nakomeje kwitegereza sekireteri wari mu yindi si, kubera ko yari muri koma. Impuhwe z'igisagirane ziransaga, umutima wanjye ukomeza kwipompora byimba, isura yanjye batwa n'umwijima w'icuraburindi, kwiheba biranzonga. Ako kanya kari akanya k'agahinda n'umubabaro. Natangiye kwibuka amateka ya sekireteri Judith na vice chairman Max Asha, ntekereza uburyo Judith yahemukiye Max, none ingaruka zabyo akaba arizo zimunaganitse mu bitaro. Ibitekerezo byamvanye aho Max yakuye Judith ku muhanda kugeza ako kanya twari turi mu bitaro, tureba uburyo anaganitse kubera ingaruka z'ubuhemu. Ngitwawe n'ibyo bitekerezo, muganga Betty yarabibonye angarurira hafi, ibitekerezo bitaranjyana kure. Nkimara kugimbuka muri ibyo bitekerezo, nitegereje Betty mbura icyo mvuga, nishakamo umutuzo, ariko biranga. Nuko nibuka ko Adrice wenyine ari wenyine ushobora kunshyiramo umutuzo nabuze, akankirira umutima mu gitereko. Nuko ndongera nibuka ko mfitanye nawe gahunda kandi ngomba gusohoza.
Iyo nkuru mbi ku mubyeyi wa Judith ari we Max, umubyeyi we w'amateka akomeye. Ako kanya nafashe telefone ngo mpamagare nimero ya X, nuko ndayihamagara, ariko birangira yikuyeho atayifashe. Bita niyumvisha ko ahuze cyane kubera inshingano zikomeye namusigiye. Ako kanya abaganga bahise binjira bazanye ibikoresho byinshi by'ibyuma, bambwira ko bagiye kumukorera operasiyo, basaba kwitahira bakazampa amakuru y'uko byifashe. Abaganga bansabye kugira umutima ukomeye, banyizeza ko umukozi wanjye aza kumera neza. Barongera bansaba ko naha uburenganzira muganga Betty nk'umuntu wamukurikiranaga agasigara kugira ngo abafashe muri operasiyo, kuko hari amakuru bashaka ko ari buze kubaha. Abaganga nabemereye ibyo bansabye, ndangije ndasohoka. Mu gusohoka ngenda nibaza ikintu nakora nk'umugabo. Buri gisubizo bituma nikomeza, ntangira gutekereza kuri gahunda yo gusohokana umuryango wanjye mu buryo bwo kubibagiza amakuba n'ibibazo tumazemo iminsi. Ako kanya nahise ngenda nihuta ngo mfate moto, kuko ambulance shoferi yari yayisubijeyo. Ubwo naciye kuri reception sinyisha ko nsohotse, ndangije ndahindukira ngenda ngana ku muhanda. Kuhagera mpasanga mbutiyaje iteye ubwoba. Ako kanya nahise nibuka wa munsi Adurice yari yanze kunyumva, anshinja ko namuhemukiye nkamuca inyuma, nshaka undi mugore tukabyarana Asha. Ubwo nibutse uburyo yambutse umuhanda imodoka igiye kumunyura hejuru, nkamutabarira hafi tukisanga mu kigo nderabuzima. Akaba ariho twiyunga, akansubiza rwa rukundo rwa kimeze yari amaze kunyanga, ndetse akanyemerera kumfasha kurera Asha mu kimbo cya mama we Nora, akamurera nk'umwana we yibyariye Yusi Kivi Nora yagiye adasoje. Narongeye nibuka uburyo nyuma y'iryo sezerano twagarukanye kureba uko Asha ameze, tukabanza kumubara, nyuma tukamurangirira kwa muganga Montana ko ari we wabaye amwishingiye, tukajya kumureba mu icumbi rye, nuko twembi tugatabwa n'ubwuzu bw'ibyishimo nyuma yo gusanga Asha yakize neza arimo gukina na muganga Montana, bimwe binogeye amaso bikizihira imitima ya twembi. Ibyo kubyibuka nahise nibuka muganga Montana, nibuka ubucuti twagiranye. Ako kanya nibaza impamvu ntamubonye, bituma nsubira kuri reception kubaza aho muganga Montana aba n'impamvu ntigeze mubona ku kazi. Ntungurwa kandi mbabazwa no kumva bambwiye ko atakibarizwa muri Betishani n'imbere mu gihugu. Bambwiye ko yagiye hanze y'igihugu akaba ariyo yibera. Mbabajije impamvu yagiye, bambwira ko yagiye ku mpamvu ze bwite n'impamvu z'umuryango, aho yashwanye n'ababyeyi be kubera kurwanya amahitamo ye mu rukundo. Aho ngo banze umukunzi we bamuhora ko batari ku rwego rumwe, kuko uwo mukobwa yari umukozi wo mu rugo. Aho iwabo wa muganga Montana bakarwanya urukundo rwabo cyane, ku buryo byaje kurangira Montana afashe umwanzuro wo gusezera akaza agahungana umukunzi we hanze y'igihugu, kuko ababyeyi be bahigiraga kumwica. Abakozi bo kuri reception bamaze kumbwira gutyo, numva birambabaje, kuko byahise binyibutsa inzira njye na Adurice twaciyemo. Ababyeyi be barwanya urukundo rwacu ngo umukobwa wabo ntabwo agomba gukundana n'umushumba wirirwa yiruka inyuma y'imirizo y'inka. Nibajije ibintu ababyeyi baba batekereza mu mitwe yabo, bikabagirira abantu badatekereza ngo batekereze ku mudendezo w'abana babo, kugera aho bahitamo kubahunga nk'abanzi babo, bakisanga bambuwe umwambaro wa kibyeyi bakambika umwambaro w'umwanzi. Narongeye nibaza inyungu ababyeyi bakura mu guhangana n'urukundo, batesha umutwe abisanze muri iryo juru rito ry'urukundo. Numva ikintu gisa n'umwijima kiranzamukanye kubwo kwibuka inkoni nakubiswe nzira urukundo rwa Adurice. Gusa uwo mujinya wahise ucubya no kwibuka ko twatsinze urugamba rw'urukundo, abaturwanyaga bose tukabakubita inshuro. Nashimiye abo bakozi kubw'amakuru bampaye, ndangije ndahindukira ngo nerekere. Nateye intambwe ndende nihuta ku muvuduko, ngeze ku muhanda njya aho moto nyinshi ziba zitegereje abagenzi. Nurira moto, motari afatiraho ntiriwe mubwira aho njyana, ubona ko atabyumva neza. Abamotari bagenzi be byari byabatunguye kubona umuherwe nkanjye ngendera kuri moto, ngonze umugongo, nubitse umutwe mu mugongo w'umumotari. Bisanga bamperekeje n'amahoni menshi nka yayandi yo mu bukwe cyangwa ikirori runaka kidasanzwe. Birumvikana bose ntabwo biyumvishaga impamvu umuherwe nkanjye uyobora kandi nkaba nyirabamakabe hoteli na televiziyo bizwi ku isi yose atagendera mu modoka z'agaciro gakomeye, ahubwo akaba yicaye kuri moto irwendwaho n'abantu basanzwe, akambara kasiki isanzwe yambarwa na rubanda ruciriritse. Amamoto yose yagiye anshagaye impande zose bavuza amahoni mu izina ryanjye ngo ari Kimumakabe. Ibyo byatumye umuhanda twacagamo ufungwa, ibinyabiziga byose biparika ku ruhande ngo mbanze ntambuke. Twakomeje kugenda ncagawe kuva imbere inyuma n'impande zose. Ibyo narabirebaga nakwibuka inzira y'ubuzima naciyemo banena.
abandi bampa akato, abandi banyirukansaho imijugujugu n'amahiri, ariko muri ako kanya nkaba ncagawe n'imbaga nyamwinshi ku bw'icyubahiro n'igitinyiro nari maze kugera ku mutima, ndivugisha nti burya nta kure hakomeye Imana itagukura, kuko igukura ku cyavu ahantu habi ikakwicazanya n'abakomeye bikarenga, ugakomera cyane kubarusha. Aho twacaga hose batungurwaga n'icyo kirori gitunguranye kikaba kitavuzwe. Uko twakagiye umwanya munini, kuko twagendaga buhoro buhoro twigengesereye ngo tudakora impanuka kubera umuvuduko w'amamoto menshi, twaje kugera ku nyubako y'Abamakabe. Nsaba uwari untwaye guparika kuko nangaga ko bakwinjirira indani bikica akazi cyangwa bagasakuriza abakiriya. Namaze kuva kuri moto mbasaba kurekeraho kuvuza amahoni, ndangije nkurayo sheke mbasinyira akayabo ngo bajye mu busabane. Mbashimira agaciro bampaye, nuko nkurayo inote nyihereza motari uje antwaye. Ndangije mbaza umuyobozi wabo, baramunyereka, musaba kuza gufata ceki. Nkimara kuyimuhereza yise yihutira kuyereka bagenzi be, birabarenga, barishima cyane, bahita bahindukiza moto vuba vuba, bagenda baririmba izina ryanjye bakoresheje amajwi yabo n'amahoni ya moto. Nkiri aho ngaho binjira kuri porutaye, imodoka y'Abamakabe yarasohotse irakata, irongera irahindukira iraza imparika iruhande rwanjye. Shoferi wayo ansaba kwinjira, nuko ndinjira, nuko ambaza niba mpitiye ku kazi, mubwira ko anyerekeza mu rugo rwanjye. Nuko tugenda akata twa duhanda twiza tuzengurutse inyubako y'Abamakabe, tuza kugera ku gahanda kazenguruka kajya mu rugo rwanjye. Kugera ku gipangu natunguwe no gusanga kirangaye, wa musekirite uhakora ntawe uhari. Ibyo kubibona byaranyobeye birancanga, ntangira guhangayika nibaza impamvu yabyo, mu gihe nkibaza ibyo ari byo na shoferi arimo gukata neza ngo yinjire mu gipangu indani. Natangiye kumva amajwi menshi y'abantu bavuga baterana amagambo, wumva ko barimo gutukana cyane. Ibyo kubyumva byarantunguye, numva ndasuherewe cyane, umutwe urandya, umujinya wituma umutima wanjye uremererwa urabyimba. Nibaza impamvu nsohoka gato urugo rwanjye rukavogerwa. Ndongera nibaza impamvu abinjiye bose baba bagabye igitero baje guhungabanya umudendezo w'umuryango wanjye. Ibyo kubyumva no kubitekereza, nanze kwirirwa ntegereza uburyo shoferi arimo gukata imodoka ashaka uko yinjira. Mpita nyisohokamo, ikigenda musaba kuyisubiza aho isanzwe, ubundi nkajya guhangana n'abateshamutwe bakomeje kunshotora bashaka uburyo bazura umujinya wanjye. Ako kanya nahise mfunga ingumi, ngenda nihuta nk'umukomando utabaye. Uko nakagiye niko nakirwaga n'urusaku rwivanzemo amajwi n'amarira. Ibyo kubyumva bikantera ikikango kurusha, nibaza niba nsanga Adorise, Asha, Reya na Tayiga ari amahoro. Uko nakagiye nihuta ku muvuduko uhambaye. Natunguwe kandi mbabazwa no gusanga